turatangiye sasa. Nitwa Boyfriend Patrick. Ninge mwarimu w'umwarimu wa mwarimu n'umwari wawe mimwe tama. Abenshi bamuzi nka Boyfriend, inshuti y'ibisigo imitoma ku bakobwa b'uburanga no kuburira abasore mu bisigo byuje ubuhanga, higanjemo ubutumwa bwo kuburira icyarimwe n'urwenya ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye nka Facebook, Instagram, ariko by'umwihariko TikTok. Hamaze kwigarura imitima ya benshi hirya no hino mu Rwanda ndetse no mu isi. Kuri YouTube ntaho atageze, ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye nka BNB Umwezi. Naho ariko uyu musore ugera muri Gen Z comedy kwa Bwana Merci, abayicaye bose bagahaguruka bakazamura amaboko bakishima bigaragara ko bizihiwe. Mu gihe Gasabo bisasira amasake bakisegura amasosi asa neza, nta n'agasambu basurumamo ibisusi. Ni muntu akunda iki, ava akagera he mu rugendo rw'ubuzima bwe muri iyi nganzo? Ubwo wumve ko namaze kuguha ikaze. Jye nk'ibisanzwe ndi wa muhungu wanyu Maniragaba Alphonse, uri kuri Kapost TV. Guhaye ikaze, wisanzure, nugira igitekerezo utwandikire muri comment, turagusubiza. Kuri wowe utarakora subscribe, kora subscribe tujye dukomeza kubana no mu biganiro byacu bitaha. Ikaze rero sasa. Amazina ye yiswe n'ababyeyi ni Nyandwi Patrick, wamamaye cyane nka Boyfriend. Uyu akaba umusore w'ingaragu wavukiye ndetse agakurira mu karere ka Burera mu majyaruguru y'u Rwanda. Turutse Burera rero, Iburera hatandukanye na Gasabo, itandukaniro niri. Ubuzima busa nk'ubwihariye cyane cyane iyo witegereje cyangwa ukumva neza ibihangano bye. Ubuzima bwe bw'uyu munsi ngo ntibumwigishe cyo gukora, kuko kuri we ntacyo atabonye. Ibisigo cyangwa content create nk'uko wakunze kubyita, abihereye ku buzima bugoye, intambara n'urugamba umuntu anyuramo mu kwiteza imbere. Ubuzima bw'urukundo burushya benshi bubasaba kwihangana, kubabarira, byose bisaba kubirema kandi bigakunda. Ibi byose mu bisigo bye cyangwa content nk'uko abyita niho ubutumwa bwe bukunze kwibanda. Abakobwa akunze kubasobanura nka barusahurira mu nduru, aho kumenya icyo bakunda hagati y'ifaranga ndetse n'abasore babahaye amafaranga bisa nk'ibigoranye. Gusa we abisobanura atya: bro, biradusaba gutigitira inoti kubera ko abatoto nibakunda bateruye ibituza, nasanze nari benshi. Mu buzima bw'urukundo mu buto bwa Boyfriend ni ikintu kitigeze kimuhira habe na gato, kuko buri mukobwa yageragezaga gutereta wese, uwo mukobwa yamukatiraga kivumbura ko Boyfriend ari kumukunda, kabone n'ubwo Boyfriend nyine yabaga ataravuga ikiri ku mutima we. Kuri we ibyo rero byamubabazaga kenshi, akibaza iby'abandi basore bamurusha abo bakobwa babona kuri abo basore badafite. Ibi byose bimusundikira guhora agira intekerezo z'umukobwa atazibagirwa mu buzima bwe yigeze gutereta akamukatira. Uwo mukobwa atazibagirwa witwaga Jeannette. Urugendo rwe rw'ubusizi yarutangiye nyuma yo kubura umubyeyi we mama we yakundaga cyane, anamuhimbira igisigo, gusa rukaba urugendo rutamworoheye na gato. Ibintu yatangiye akorera ku ishuri aho yigaga, mu makwe, mu birori byose iwabo ku ivuko mu karere ka Burera. Gusa nanone muri ibyo bihe ibi bikaba ibintu bitagiraga icyo bimwinjiriza namba. Nyuma ibihangano bye nibwo yatangiye kuzajya bicisha ku mbuga nkoranyambaga by'umwihariko TikTok na YouTube. None ngo uyu munsi izina rimaze kuza, ubwo amafaranga nayo ngo ubwo azaza aherekeje iryo zina nyine, kuko muri ibi bintu nk'uko abivuga ngo icyo bisaba ni ukubaka izina, ubundi amafaranga akaza akurikiye rya zina wubatse. Uko agaragara mu ishati ya kake n'ikabutura, agafuka karimo inkweto ze mu mugongo, ni ikintu cyihariye we yahisemo mu gushushanya irangamuntu n'ubuzima mu isura y'ikigomba gusigara mu mitwe y'abakunzi be. Kuri BNB Umwezi mu kiganiro n'abanyamakuru yatangaje ko intumbero ye ari ukugera kure mu buhanzi bwe, yandikira icyarimwe anakina filime, kuko arizo nzozi ze kuva mu bwana bwe. Ikindi kandi akaba yiyizeho kuba umwakiteri mwiza watanga ibitandukanye mu kwambika no kugaragaza isura nshya muri filime nyarwanda zikagera kure ku rundi rwego. Ku bakunda ibihangano bye hari icyo yabisabiye. Icyambere ni ukudutega amatwi, akenshi bakadufata n'ukuboko. Nicyo navuga. Gusa kuri BNB Umwezi ngo ntiyari kwava gutyo, ubwo ko niko yikoze mu mitana yibwira abatanazi, asiga asigiriza umunyamakuru Natasha.
Natasha rero ndi talented mu gutereta, ndusha abatereta gutereta, bo batereta bimwe by'amafuti, batereta nk'abari fighting, bifatira samuteyemo n'amafoto mu gitanda. Nje ngutereta nk'uha treatment, areka nguterete nkwiteteta, utangira utetube nk'abato, utete utuze unyite pati, bakwiteteta umwe wa pati, teta na pati urumva ni nka pata. Areka nguterete sha ndagukunda Natasha imwe. Ku basore ibyo bihaye byo guterura ariteri ibyo ngo ntaho bigikora kuko ba Nyiramwiza na ba Mutemba nshyushyu ibyo si bikibashishikaje, ahubwo umusore wagize ubwenge kurusha abandi ahiga inote kurusha ituza. Gusa ngo nubwo bimeze gutya ariko agira iyindi nama abasore, kuri we bisa nk'aho ari ukwiroha wiyahuriraho imbabura y'amakara ashyushye, kuko abasore ngo bagomba guhora mu marushanwa yo guharanira guha abakobwa amafaranga. Ubwo rero umusore uzasumbya abandi ubwenge ntuzafashe ibyo hasi akiyambura icyo abandi benshi bita ubugabo, ibyo gukundana no gutereta gushaka byagashyira hasi, ahubwo akita ku buzima bwe. Ibyo bikamubera intambwe ya mbere yo gutuza ndetse no kubaho mu buzima bwishimye nta nduru n'urusaku mu matwi ye n'ubuzima bwe. Kuko ngo kuri benshi bitera urujijo kumenya niba abakobwa bakunda babaha amafaranga cyangwa bakunda ayo mafaranga babaha. Kuri we ubuzima bw'urukundo ni ibindi. Mu bisigo byinshi yahimbye nk'icyo yahimbiye Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame: mwa bihugu mwe by'amahanga mureke guhangara iki gihugu, uyu muhungu nge nabahiga Perezida Paul Kagame n'umugabo mu bagabo burya n'umugabo mu ngabo burya n'ingabo, ni umuperezida utari umugome y'ugoramera kugorora, n'umugabo rugaba yagabye mugabira iki gihugu, we yasinigeze ngana ubugari bwo kuduvune ngo mugambe ngaya magambo ndi kugamba n'umuhango w'ubugari, aya magambo ari mu mugambi Paul Kagame n'umugabo. Icyo yise ariteri, maze ariteri bitejemo ngo yemwe batipe stop, mureke gutigita inoti, ngewe nitwa ariteri ahubwo ni munterure, umutipe utazanterura ntazatereta umutoto, kubera yuko abatoto bakunda bafite ituza, kandi mwibuke ituza, tayari ariteri ni ngewe uriteri. Hakaba n'indirimbo yafatanyije n'abandi banyabisigo yise Mitoma. Ibi ndetse n'ibindi ni ibishushanya ubuzima bwa Nyandwi Patrick, umusore w'iburera ngiwabo w'ibirayi nk'uko akunda kubivuga. Iburera ni wabo w'ibirayi, biraha n'ibirara babiri b'iburaya, baririra baririmba bibarutsa abahungu bahanga muramuhanga mu buhanga, kandi tuzi ko muhanga bavukana atatu y'ubuhanga. Ubwo kandi ni gutya dusoje. Hari igitekerezo ugize, amarembo arafunguye, twandikira muri comment turagusubiza. Nge nk'ibisanzwe ndi wa muhungu wanyu Maniragaba Alphonse, uri kuri Kapos TV. Nahiba utaha, Imana ibarinde, ndabakunda, ciao.